Uyu munsi katurebere hamwe urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu, ariko noneho amazina ane ajyanye kandi amazina agezweho. Nk'ibisanzwe, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 15 dufite amazina Ugwije Mucyo Deron Akiva. Ugwije ni izina ry'Ikinyarwanda, Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Deron ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye umwami, naho Akiva ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye kurinda. Ugwije Mucyo Deron Akiva. Ku mwanya wa 14 hari amazina Rwibutso Lavi Fen Jivon. Rwibutso ni izina ry'Ikinyarwanda, Lavi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye izuba, naho Fen ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bushinwa, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye amahoro. Jivon ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye impano y'Imana. Rwibutso Lavi Fen Jivon. Ku mwanya wa 13 dufite amazina Sangwa Ali Miva Santos. Sangwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Ali ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uri hejuru, ryanasobanura umugwaneza w'umunyacyubahiro, naho Miva ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ibyiringiro. Santos ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka muri Portugal, rikaba risobanuye umutagatifu. Sangwa Ali Miva Santos. Ku mwanya wa 12 turabona amazina Kirenga Ganza Andino Nolan. Kirenga ni izina ry'Ikinyarwanda, Ganza ni izina ry'Ikinyarwanda, Andino ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye Imana itanga, naho Nolan ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umutsinzi. Kirenga Ganza Andino Nolan. Ku mwanya wa 11 turabona amazina Ngenzi Levi Jiru Jenson. Ngenzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Levi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ubumwe, naho Jiru ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ufite umutima ukomeye cyangwa se intwari, naho Jenson ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye imbabazi z'Imana. Ngenzi Levi Jiru Jenson. Ka tugere ku mwanya wa 10 aho tubona amazina Ndiho Mpano Gediniven. Ndiho ni izina ry'Ikinyarwanda, Mpano ni izina ry'Ikinyarwanda, Gedi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye intwari ikomeye, naho Niven ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Scotland, ryanakomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umutagatifu muto. Ndiho Mpano Gedi Niven. Ku mwanya wa cyenda hari amazina Abijuru Genji Ano Emet. Abijuru ni izina ry'Ikinyarwanda, Genji ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye isoko, naho Ano ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye imbabazi z'Imana. Emet ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, ryanakomoka muri Afurika, rikaba risobanuye Imana ni umunyembaraga. Abijuru Genji Ano Emet. Ku mwanya wa munani turabona amazina Ishami Bovi Olson. Ishami ni izina ry'Ikinyarwanda, Bovi ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, rikaba risobanuye umunyamahirwe, naho Li ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Bushinwa, ryanakomoka no muri Irelandi, rikaba risobanuye utunganye. Olson ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umunyamurava. Ishami Bovi Lee Olson. Ku mwanya wa karindwi, Kami Eiji Damvi Jiran. Kami ni izina ry'Ikinyarwanda, Eiji ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye amahoro, naho Damvi ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa. Rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umutunzi. Jiron ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irani, ryanakomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ufite umutima ukomeye. Kami Eiji Damvi Jiron. Ku mwanya wa gatandatu turabona amazina Ngoga Songa Meki Ayeri. Ngoga ni izina ry'Ikinyarwanda, Songa ni izina ry'Ikinyarwanda, Meki ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye uwagereranywa n'Imana. Naho Ayeri ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye kubaho cyangwa se ubuzima. Ngoga Songa Meki Ayeri. Ku mwanya wa gatanu turabona amazina Rwego Juka Origuel. Rwego ni izina ry'Ikinyarwanda, Juka ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano y'Imana. Naho Ori ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye zahabu. Guel ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye gucungurwa. Rwego Juka Ori Guel. Ku mwanya wa kane turabona amazina Manzi Nziza Ano Stellan. Manzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Nziza ni izina ry'Ikinyarwanda, Ano ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye Imana y'inyembabazi. Naho Stellan ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Suwede, rikaba risobanuye umutuzo, ryanasobanura gukomera. Manzi Nziza Ano Stellan. Kadukomereze ku mwanya wa gatatu ku rutonde rw'amazina y'abana b'abahungu, amazina ane ajyanye kandi amazina agezweho. Ku mwanya wa gatatu turabona amazina Intsinzi Malu Odin Reina. Intsinzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Malu ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye uw'agaciro. Naho Odin ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye ubwenge. Reina ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umurwanyi. Intsinzi Malu Odin Reina. Ku mwanya wa kabiri, Shima Geir Elan Degni. Shima ni izina ry'Ikinyarwanda, Geir ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye kongera kunezerwa, ryanasobanura umunezero wa papa. Naho Elan ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umucyo. Degni ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage ku izina Degan, rikaba risobanuye indwanyi. Shima Geir Elan Degni. Ku mwanya wa mbere, ari nawo dusoreje urutonde rwacu, urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu kandi amazina ajyanye. Ku mwanya wa mbere dufite amazina Izihirwe Ntwari Alan Delon. Izihirwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Ntwari ni izina ry'Ikinyarwanda, Alan ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryakomoka no mu Burusiya, rishobora no gukomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umuhungu mwiza. Naho Delon ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Amerika, rikaba risobanuye umwami. Izihirwe Ntwari Alan Delon. Wakoze cyane kubana natwe. Twandikire kuri iyo nimero iri muri screen yawe, hanyuma tugufashe kubona amazina by'umwihariko.